bahangaye turabasuhuje bene data bakurikiranye MWatch TV twongeye kubasuhuza uwo muri kubona cyangwa se ubageza kino kiganiro ni Mahenga Muhizi nkuko musanzwe muyimenyereye tugenda tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye haba iby'abana bato kureba ibitekerezo bafite n'imigambi bagiye bafite iby'abantu bakuru kugira ngo tubashe kumenya amateka ni muri urwo rwego rero twakomeje kubazirikana twabateguriye ikindi kiganiro n'umusore ariko kandi akaba yubatse tukeneye kugira ngo abanze abibwire umenye uwo ari we kugira ngo tuze kuza kumenya ibikorwa byiwe aha yakora kuri ubu nyine tubasha kumumenyeraho sawa watangira wibwira abadukurikiye murakoze MWatch kuba mumpaye amahirwe ndabashimiye kabineti yose mukorana abari kubahaga bw'ibyuma abayobozi bayo ndabashimiye amazina yanjye banyita Mutabazi Jean Paul ariko benshi bazi ku izina rya Kadogo niryo ryabashije kumenyekana cyane nk'abatuye hano muri Canada umugabo ndubatse so ani amazina yanjye okay murakoze ndagira ngo wenda abantu benshi wenda bamuzi babashije wenda kumwibuka kuko yagiye aba mu bihugu nyine byinshi bigiye bitandukanye ariko ndibwira cyane wenda impamvu yo kumutumira kwari ukugira ngo tumenye muri bimwe mu bikorwa akora ndetse dushaka kugira ngo adusobanurire cyane ku burambuye rero mwene data wasohoye igitabo ejo bundi nico cyane tugira ngo tukubazeho sundi watangira tubwira ni watangiye gute kuvuga kwiyumvishamo kugomba kwandika igitabo wenda tutaramenye impamvu watoyisije n'amagambo ahantu wayakuye ese ibintu byo kwandika igitabo byaje ryari wabyumvishemo ryari igitekerezo cyo kwandika igitabo nakigize gituye mu gihugu cya Uganda ndi umwana muto cyane nigaga muri primaire nigaga mu wa gatanu primaire ndagira ngo muri 2010 so ngira igitekerezo mbona ukuntu ubwoko bwacu buhora buza budusanga mu buhungiro kuko nibabwiye ngo ababyeyi banjye bavuye muri byura ari impunzi no kuba nanjye nisanze mu buhunzi navukiye mu buhunzi nkurira mu buhunzi mu gihugu cya Uganda none nkaguma kubabazwa n'uko mbona bene wacu barimo kuva mu gihugu cyabo cya gakondo baza mu bihugu by'ubuhunzi bikambabaza cyane kiri umwana mutoya nkavuga ati se niki nokora kugira ngo mpagarike kuba abantu bari kuza mu buhunzi aba bantu bahora badusanga mu buhunzi natwe turi impunzi niki nokora kugira ngo bihagarike kubera ko nyine ndi mutoya kawose ndwani ngire gute so because in life they might disaba ariko nkumva birambabaje cyane no ndangira hejuru gukora research ku bwoko bwacu ese ubwoko bwacu bwayi baca muri zinambara no kubera iki bakomeza bahunga mu byukuri ngira ibitekerezo byinshi ndabaga ngo hari ikintu nzokora imana nicira inzira bitewe no kubwo twaturi muri processes n'abandi bose ndabaga ati imana nicira inzira nkabasha kugera muri Canada hari ikintu nzokora kubwoko kugira ngo nibura mbashe kubereza igisubizo kubwoko rero nibwo naje nagize iyo idea yo gusohora icyo gitabo yo gutekereza ejo igitabo ntekereza ejo kwandika igitabo ariko mu by'ukuri nari ndi umwana mutoya nta capacity nari mfite yo kwandika igitabo nta bushobozi kubizi abantu bari mu buzima bw'ubuhunzi ibintu byose no gustruggle niba no gustruggle ushaka ubuzima uko mubaho none ndabaga ngo nigira ahantu nibura nzaba mfite ubushobozi nzobikora ndende ntangira gukoresha research ntangira kwegera abantu bazi story zacu kuko navukiye mu nzira ntabwo nari nzi amateka y'iwacu anonosoye ahagije rero ndavuga ngo reka mbashe gukora icyo kintu nuko naje nagize icyo gitekerezo okay ndibwira ko cyane abantu benshi wenda tukuzi cyane mu ikanisa kubera iki utatekereje kwandika igitabo kijanye n'iby'ikanisa kuko cyane ibyo tukubonamo ukandika hejuru ukangurira wenda urubyiruko gukunda iwabo kandi
utara utara hakuriye utara nahabayo atari naho uri kuri ubu nyine ese ni kubera iki wahisemo kwandika igitabo hejuru yiwanyu eh impamvu nahisemo kwandika igitabo hejuru yiwacu ubundi mwikanisa ni byiza kabisa ko twakwandika hejuru mwikanisa ariko ibi bintu nabonye ko tugomba kubishyira mu rubyiruko cyane bitewe nuko there is so many people hari abana benshi bagiye bavukira mu nzira batazi iwabo completely ndaba tse nubwo tutagize amahirwe yo kuba iwacu muri Kongo ese nta nyigisho zigomba kuba nta biganda bigomba kuba nta bitabo bigomba kwandika kugira ngo n'umuntu utarageze chances yo kuba muri Kongo abashe kugira gute abashe kuba yasoma igitabo kugira ngo abashe kumenya amateka impamvu nanditse urubyiruko nuko nasanze uko ibibazo twebwe dufite ngubwo kugabanya murenge tabandi bafite kubishikemura usibye urubyiruko ba data ba mama na basogokuru bamaze gusaza tambaraga bagifite zo gukemura ibibazo twe dufite so ndavuga ngo urubyiruko niyo ntware dufite yo kugira ngo bashe gukemura ibibazo byacu tugize gute dufite nk'ubwoko kuko dufite ibibazo byinshi cyane bisanze usanga mu bwoko ahantu hatandukanye bikaba ngombwa ko urubyiruko ariho nabonye harimo imbaraga so ndavuga tereka reka nka mbwira urubyiruko ruri out there urubyiruko ruri ahantu hatandukanye usomye neza nko kuri chapter ya 7 naravuze ko muri reason why nanditse iki gitabo kwakuye kuba network akuye kuba ubumwe bwa youth urubyiruko rw'abanyamurenga aho turi hose dukwiye guhuriza hamwe kugira ngo tubashe kugira gute kubaka iwacu niyo mpamvu nagize papasi yo kwandika ku rubyiruko cyane kubera ko niyo nasanze ko ariho hari ibisubizo by'iwacu uyu numwe mu basore w'abanyamurenge muzukuri abantu benshi badashobora kubyumva wagize igitekerezo cyo kwandika igitabo muzukuri abantu benshi barashobora kubona ko ari ibintu bitoya ariko ni ntambwe ikomeye ashobora kuba atangiye gutera kuko kwandika igitabo ntabwo ari ibintu umuntu avuka uwo munsi ngo yandike kuko hariho nababyifuza ariko bashobora kubigendera imyaka n'imyaka batarabikora ariko yarabitekereje abishira mu bikorwa turifuza kumenya hejuru y'aka gatabo ari kuvuga ngo ugatorere ino donc uyu mutwe mbese cyangwa se iyi title wenda wahisemo ese niyo yabanje cyangwa amagambo warabanje ukompoza amagambo uza gutora title nyuma icyabanjije ni nabanjije amagambo kora research y'ubwoko bwacu kuko nabikubwiye nko kureba mu gitabo cyanjye nagiye mvuga mu mateka y'abanyamurenge twagiye ducamo muri Samari kuko iki gitabo ni phase 1 hari phase 2 hari phase 3 zazigenda zisohoka mu buryo butandukanye so nabanje gutekereza ijuru amagambo mfata umwanya ntekereza ijuru amagambo ngiye kwandika ntekereza ijuru amagambo y'ubwoko ibintu twagiye ducamo nk'ubwoko then nyuma naje gutekereza title ese niye title ushobora kwihereza mbona ko ngomba n'umubyukuri ko focus yanjye iri ku rubyiruko mbona ko nkwiye kwita urubyiruko ko ari ibyiringiro by'ejo hejo hazaza y'umurenge mu byukuri kiriya ni igihugu Imana yaduhaye niko basogokuruza batubwiye ko Imana yababwiye ko tuzoruha tukagira gute tukagitahamo so nitwe byiringiro by'ejo hazaza hiwacu wo byemera utobyemera niko bimeze buri clan yose cyangwa buri bwoko bwose ahantu hatandukanye bajya batubwira ngo igihugu gikenera urubyiruko ubwoko rukenera urubyiruko ahantu hose usanga urubyiruko ari rwo ruba rufite imbaraga rwo guhindura ibintu bitagenda neza so niyo mpamvu nanditse amagambo then nyuma niho nagize iyo title yo kuvuga ngo urubyiruko nibyo byiringiro by'ejo hazaza hiwacu kubera iki wahisemo urubyiruko rw'umunyamurenge kubera ko utavuze uruziruko muri rusange rw'abakongomani kuko ibibazo Kongo ifite ntabwo ari abanyamurenge bonyine babifite n'ayandi moko agiye yisanga muri ibyo bibazo kubera iki utanditse umukongomani uruziruko cyangwa se umusore w'umukongomani wese kubera ko wahisemo impamvu nahisemo urubyiruko rw'umurenge no kubera ko twahuye n'ibizazaza byinshi cyane ubwoko bwacu so kuvuga ko n'izindi tribe zitahuye n'ibibazo pe zahuye nazo n'ibibazo ariko
ndavuga nsubiye muri bibiliya Yesu Kristo ni wavuze ngo utangire Yerusalemu. So Yerusalemu ni iwanyu. Niyo mpamvu nagize ideas yo kubanza kwandika iwacu. Okay, njyewe nagize amahirwe yo gusoma kano gatabo wenda ntabwo ndakamara kose, ariko nageze amahirwe yo gusomamo utuntu dukeya. Mu by'ukuri naje gusangamo ibintu byinshi wagiye wandika, ntabwo wabayeyo kandi nta n'ubwo wanabibayemo. Ese hari abandi bantu wifashishije wenda bagufashije kucandika, ushobora wenda no kuba wanashimira wenda no kuri uyu mwanya? Ari abantu benshi bagiye bamfasha, bagiye bamba hafi, kubera ko nyine nakubwiye ko ntabayeyo, nanjye amateka nagiye nyasoma nyine negera abasaza. Mu by'ukuri ari abantu benshi bagiye bamfasha, ari abagabo bagiye bafasha Kampala, ari abagabo bagiye bafasha mu Rwanda, ari abagabo bagiye bafasha hano muri Canada, mbese abantu bazobereye ibintu bya history bagiye bamfasha mu buryo bwose butandukanye. So abo niwe nagiye negeraho inama, mbasaba ko bagira inama, mbasaba kugira ngo bambwire ibyariho, kuko icyo gihe sinari mpari. Wenda ikindi kibazo c'amatsiko, ndibwira ko kwandika igitabo ntabwo ari ibintu byoroshe, ntabwo ari ibintu umuntu wenda abyuka ngo yama yisangamo. Ese ibintu tuzi ko cyane bikunda gukora abantu wenda bize, hariho wenda n'abantu wenda baba bafite n'ubushobozi, wenda baba bafite n'ibitekerezo byinshi bashobora kwandikaho, ariko bitinya bavuga ati ese ndandika gute, ni bandi bazagisoma? Ese wowe ni iki caguteye cyane cyo kuvuga ngo wandike, utekereze kwandika igitabo muri iki gihe wenda, cyangwa se wenda ubona wenda abantu wenda bakomeye bari hejuru ya wenda ntabwo bari bandika? Mu by'ukuri kwandika igitabo hari criterias, hari ibisabwa kugira ngo wandike igitabo. Mu by'ukuri ntabwo nari mfite ubumenyi buhagije, bitewe n'uko bisaba ubumenyi buhagije. Ugomba kuba warabyigiye for example, cyangwa ugomba kuba ufite abantu nyine babigufashamo cyane. Ariko ngiye iki tunahereyeho ni self confidence, nigiriye confidence, ndavuga event ndafite ubwo bumenyi buhagije, ariko hari icyo nshobora gukora. Buriya hari ukwigira self confidence, kwigira icyizere, ukabasha kuachivinga goals zawe ubasha ukeneye, bitewe kuko wigira icyizere. Nanjye mu by'ukuri ntabwo nari mfite ubumenyi bwo kugira gute bwo kwandika icyo gitabo, ariko kubera ko nigiriye self confidence, nigirira icyizere, naravuze ati reka nandika njyewe ibyo nshoboye muri capacity yanjye, mu bwenge bwanjye mfite, mu mashuri yanjye nize, reka nandike icyo nshoboye. Then abantu bafite ubumenyi buri hejuru yanjye bazahera ko bareba ibyo nanditse, then bagende bagira gute ba supporting, kuko nibo babasha kumenya ibindi ntabi experiences, ntabigaragaje. So ndabona ngo reka nandike ibyo mfite. None mu gihe barimo gusoma icyo gitabo k'ibintu bitameze neza, cyangwa bazaba bagenda bamprovinga, kuko muri iyi si tubayemo tugenda twiga buri munsi, turiga buri munsi, nta kintu ushobora kuvuga ngo uri perfect, uri excellent. Everything ugomba kwigira ku bandi, cyangwa ibintu bitandukanye ugisanga wigira ku bandi. So ndabona reka nandike ibyo nshoboye, then abantu bazaba bagenda bagira gute banyunganya. Niho nagize iyo idea, ariko cyambere ndo umuntu ugira self confidence cyane, ikintu nashyizeho amaboko nubwo ugira gute sinokivaho, mba mfite icyizere 100%, ni ukuvuga ngo ngira kwizera, niko ntekereza gukomeye cyane. So ndizera cyane kaba ngo ibi bintu mara si ni wowe bimfashemo, nubwo ubona ko nyine bigoye, ariko nkagira kwizera nkaba ngo mana ubifashemo kugira ngo mbashe kuhacivika. Wenda ikindi kibazo wenda c'amatsiko urabona cyane cyane wenda mu bwoko bwacu, cyangwa se wenda n'uruziruko wenda rwinshi, ibintu wenda byo gusoma ntabwo cyane wenda babikunda. Ese ugera utangira kwandika igitabo hari abaguciye intege, cyangwa se umaze kugisohora hari amagambo wenda yagiye wumva aguca intege akubwira ati se ni ibiki wanditse ntabwo byumvikana? Ese muri ico gihe niba hari ababikubwiye wabyitwaye mu gute? Mu by'ukuri iyo umuntu akoze igikorwa cyiza ntiwubona intambara zirahaba, ni ukuvuga ngo intambara narazigize nyine, hari abantu benshi bagiye banca intege, ariko njyewe abo bantu sinagiye mbareba, kuko aba ntabwo bari part of what I think, cyangwa ibyo ntekereza, kuko
umuntu yagucitege nta mpamvu ugomba kumuha time ahubwo ugomba kureba wundi ugusubizamo imbaraga ugusubizamo ubushobozi bitewe n'uko ko nabashije gukora ikintu maybe batarespectinga ko ushobora kugikora so then ndavuga ngo reka mbashe gukora ngiye icyo nshoboye. The people who support me was unsupporting. The people who ignore me, takibasu. Kuko, ikin chyo sa kagogira excellent. Ta kagogira wantu, wama wako supporting 100%. Ukumba kugira wa abatabi shikikie, ukagira na wawin shikikie. Ari kumbujo kuri, so far, awo mazi kugeza, abantu benshi barimo kubisigikira mo cyane abantu barimo kumpamagara mu migabane y'isitandukanye bambaza igitabo ejuri igitabo kandi nagipublishinze muri Afurika ntabwo ndakora conferences hano muri Canada nabasha kugipublishinga muri Afurika gusa ariko birimo kutangaza ukuntu gitangiye kugera ku isi yose ejo mundi hari umu sister bita Stella utuye mu Faransa mbode hano kumushimira cyane yakivuzeho cyane so then abantu bo mu Faransa cyane barampamagara cyane so mu byukuri ndagushimiye cyane nimba kuri ki program ukomeze uwo murimo Imana izobiduhembera. Okay, tugana ku musozo wenda iminota yacu wenda dufite rasa naho yahigende dusiga okay utubwiye muri Afrika wagishize wenda kumugaragara ese niki uteganya ku niryari uteganya kugishira kumugaragara no muri Canada cyangwa se wenda no ku indi migabane wenda utari wagera aho haraho ngaho nyina waruvuze muri Europe hari muri America muri Canada ndetse wenda n'ibindi bihugu ni yihe gahunda ufite yo kugenda kumurika kumugaragara ya gahunda afite mugenda amaje kuzishira muri Africa amaze kugipublishinga naravuze ati kubera ko mfite umutima wo kubasha ko kufasha bimwe mu bibazo twebwe dufite k'abanyamurenge ndabona amafaranga yose azava muri iki gitabo tabwa azaba yanjye za donatinga mu bana b'ifobyi nabashije gusacinga badafite base na banyina base banyina bagiye bapfa mu ntambara twagiye duhura nazo ubwoko bw'abanyamurenge so aba bana bari Kampala ndabona amafaranga yose azava nzanyahereza aba bana babasha kwika kugira ngo nanjye babere igisubizo nkuko leta ya Canada yabasha kunzana hano kabasha kugira amahirwe naroze ati nanjye amahirwe nabasha kugira reka nayo yageze kundi muntu officially turimo gushaka uburyo tushyira muri leta ya Canada hano kugira ngo bibe ikintu gihoraho bibe organization izafasha abo bana hano muri Canada ndimo gutekereza ko zoga publishing mu kwezi kumunani amatariki sinda yamenya neza ariko niho ndimo kubitekereza ko nzoga ishira kumugaragara mu kwezi kumunani imana nibidufashamo tuzokura matua atandukanye tuzogira mu Faransa tuzogira mu Hollande tuzogira US USO ndimo kubona bidatinze ko tuzogerayo. Okay, utubwiye yuko wenda intego cyane yawe yo kwandika kino gitabo nko kwa natangiye nabitubwira mbere ko hari ibibazo wabonaga dusa naho ubwoko bwacu bwari bufite wewe wumvaga yuko ugomba kubishakira wenda umuti wenda ico warutubwiye wenda cabo bana b'imfuzo hayo fasha ese abo bana b'imfuzo reka nabo tubavugaho bukeya wa ni igikogo watangiye mbere cyangwa wa cyangwa ugitangiyeho igitabo gisotse kuvuga ati noneho umusaruro uzava muri iki gitabo nibwo nzabona gufasha abana cyangwa ubundi warusanzwe ubafasha mbere abo bana ni igikorwa ntangiye nsohoye igitabo. Sawa, turabashimiye, dushimiye umutumwa wacu mwene data Kadogo. Mu by'ukuri hari ubwo ushobora kubona ko iyi proje ari ntoya ariko mu by'ukuri ni ikintu gisa naho gifatika kandi cibanze gishobora guhindura ubuzima bwa benshi. Birashoboka yuko mu bikorwa ukora bya buri munsi hari umuntu umwe ushobora guhindura ubuzima, ubu ngubu umwe nawe akazahindurira ubuzima bw'undi, ugasanga igihugu cyacu cyangwa se ubwoko bwacu hari aho tubugejeje. Rero uwo kwifatanya na mwene data Kadogo kumugurira kino gitabo ni $20, wenda turaza kuza kubagezaho uburyo wenda mushobora kubona ibi bitabo mu buryo buboroheye, hari ukubona email yiwe cyangwa se abakene nimero za telefone nabo barashobora kuzibona ukakigura, gusa kugira ngo uhindure ubuzima bw'umwana umwe ushobora kuba utaragize amahirwe yo kuba ari kumwe n'umubyeyi. Rero mwene data turangiza, sinzi niba wotanga wenda
ukene na wenda kukubona ndibira ko wenda yemere yabihagije wenda bashobora kukubonera mu byukuri ndashibira abantu batukurikiye imana ibahereze umugisha kandi ikomeze ibafashe mu byukuri ikindi kitabo cya $20 hano na amafaranga atari menshi cyane amafaranga makeya ariko ushobora gutanga $20 yawe igahindura ubuzima umuntu kandi uretse na $20 umutima wawe ushobora kuguhatira gukora ibirenze $20 mu byukuri mureke twubake iwacu kuko ni twebwe ibisubizo by'iwacu hazaza hari abantu benshi bagiye bakigura more than $20 ugasanga itabo ni $20 ariko bagiye bakigura arenze $20 mu byukuri ugasanga bafite umutima nawo kugira gute wo gufasha so mu byukuri ndabashimiye umuntu wese wakenera igitabo ibitabo birahari muri Afrika biriyo hano muri Canada nawo ufite bikeya kuko ibyo nazanye biri hafi kurangira ariko ndimo gushobora gukoresha kopi nyinshi kugira ngo bibashe kugurwa uwompamagara ku ntamba yanje cyangwa uwonyandikira kuri email yanje so nkabasha kugweza more details hari uburyo bwinshi igitabo gishobora kugeraho ushobora kugifaxinga kuri box yawe autoye so mushobora kumpamagara kuri namba yanjye ni 5877 8034 so iyo niyo namba yanjye email nkoresha kadogo jeanpaul@gmail.com ukeneye wese yombaza no basha kumegeza information zose akeneye urakoze sawa turabashimiye bene data bakurikiranaga ikiganiro cha M wacu naho butaha mwene data kadogo turagushimiye karibu cyane asante kabisa ntawe ndabashimiye kabisa imana yanjye ndarahangara handa ye